Sakwe sakwe. Soma. Ndayarya. Imyumbatimishore. Mike yawe iri. Acyayambaye. Yawe muganire. Mikoro yawe iri. Iriho da. Okay. Ko yishyizeho ibitambaro se iraza kuzamo umuyaga. Jana gusakuje igisakuzo gisubiza amafaranga uyatsindire turi ngaye. Nyine ariko urabizi ibintu byo gusakuzanya mu Kinyarwanda. Sakwe sakwe. Ndabizi. Urabizi. Hari n'ibisakuzo uzi nyine byabagaho abantu basakuzanyaga. Ndabizi ariko icyo nzi ugiye kumaza ibizi. Nta nyine genda kubaza nanjye ibyo nzi numvaga bakoreshaga. None se hari ibisakuzo ndi buhimbe bishyashya bitazwi. Ndakoresha ibisanzwe bizwi n'ubundi. Are you ready now? Dutangire. Ukijwi risiri urazijiri. Utekereza ugiye kumbaza nyine Mike. Ibisanzwe. Ukanya wavugiraga hejuru none Mike yawe rero. Ya twagiye. Are you ready now? I'm ready. Okay. Sakwe sakwe. Nyirabakambeza mutaye. Mbere kuru kimereza. Shirime mba mereza agira vuba agira. Hari akaru ntakubwiye. Hari akaru ntakubwiye. Nyine banze mbe nkubwire banze mbe nyine wagisubije ndayaguhangiye kuyaguha. Ndayaguha. Nyine banze ndayaguha man. Nyine ndayaguha ahubwo ikintu ushaka kubwira ni kimwe. Ninzajya ngusakuza igisakuzo kikakunanira. Uzajya yansubiza yose. Oya. Ndakubaza ibisakuzo ndagusakuza ibisakuzo. Wacyura iki? Biraterwa nyine nshobora no kubikubaza ugasanga byose urabizi. Rese nk'iki nari ngwaje na mbisi kukizi neza gutya. Ndajya nsindwa. Uhita unsubiza amafaranga yose umaze gutsindira. Gusubiza abiri. Uzasubiza amabiri. Yonsinze mu bibiri. Nanyi yonsino yagusubiza. Okay. Nyine nibyo nkubwira. Nutsindwa uzajya makibiri. Okay, nari uzajya usubiza bibiri. Okay. Nereza shaka. Wasanga ureba. Mbabare mbazi ibintu bitaguye. Gendi ready. Sibyo? Sakwe sakwe. Soma. Wallahi. Ahubwo nawe utangiye kurangira ndakubaza. Oya, uretse. Ashaka ndibona shaka igisakuzo utari bumenye kugira ngo ayo mafaranga nyisubize. Oya, natangiye kugana mu bugome ndabivamo. Ubugome gute skana ndi gusabye ibisanzwe. Ngo gutekereza ngo ikintu ugiye kumaza ngo usubize amafaranga. Sasa. Twavuganye ko ntuzajya utsindwa. Ntuzajya utsindwa ngo ndabyumva none se ushaka kumbaza ibintu bigoye. Okay. Cyakubye nyine ibintu witekereza cyane. Amafaranga yo kuyarya. Wowe subiramo ikibazo neza. Rugando rugari rara mu rugo rw'imigamo. Narabimbwiye ni igisinzi. Kivuga ngo ntabyo mvuga. Bagira n'amasegonda kandi ntabwo watumara gutya kandi okay. Goruki. Rugando rugari irara mu rugo rw'imigamo. Kuri ibintu bimbwiye bundi. Ururimi. Mereza sibyo? Aryo gutsindiye yandi. Mereza kirashyise. Ahubwo wowe wanyiteje shyira hano. Ntabwo bishoboka mereza bibiri. Mwayibonye? Amafaranga ari mbere. Sakwe. Kuki? Nawe utagiye kumbaza ibintu bigoye. Nkurakane nka kabudesi. Nkurakane nka kabudesi. Gihazi. Akare. So ikintu gikura kane ni iki? Igisha cyese? Reka. Nizundi kabudesi yakura kane. Ariko se subiza kutagiye kumbaza. Igisakuzo kikunaniye uravuga mu ngicyo. Nkurakane nka kabudesi ya? Yeah. Ikintu usugwa ni igikiwe. Igisakuzo kikunaniye uravuga mu ngicyo. Uretse ushaka kufatira amafaranga. Ntabwo ndatsinda. Ese ukiri kuninza. Nkurakane nka kabudesi. Yego. Vuga mu ngicyo. Oya uretse ikintu gikura kane ni kigori. Akerekere. Yawe ngicyo. Tom. Badikini. Reka banze fata
bazikindi itsindwa ratwarira rimwe mani murebe zana nari adashaka kuyasubira ngaho nyumvira nawe nese kukigiye ndi kuyaguha kukigiye ndi kuyaguha nyine giye ko ndi kuyaguha nese singa ibira bibiri watsindiye singa ibindi bibiri yigwaye tsindira njewe ndi gusubiza amafaranga yego n'igire cyo tsimana gusubiza nawe wabwiye kuzajya unsubiza kibiri kimwe kugira none se urimo uratsindwa gute nese ubwo giye urumva income yanjye yaza kuri nese ugiye inyungu niyiye kuba ndi kuguha amafaranga gusa kuko ndi gutsinda this is battle mu gihe bidakunze urajya wansubiza niko twavuganye mereza nese singa ibira bibiri biri hariya bikipinge nyine tekereza neza nyine uri kumbaza jewe ibi ntago ngiye nakadeka ahubwo uri kujimereza amafaranga gisubiza ni inturusu shobora beshya beshya inturusu sakwesa inturusu sarago bizi ko ishobora gukura ari nk'itsinda rimwe ry'ibiti byinshi cyane biri ku kiboro kimwe inturusu ukumva ko icyo kintu njye nari kukimenya ntabwo kuba wari kukimenya byitayeho cy'ingenzi nuko genda bugusakuza ibintu biriho abantu badukurikiye baraza kudukiranura icyo ni igisakuzo kiriho kizwi n'isi yose sakwe nawe barakuvuguruza icyo nzi baravuguruza kandi ari byo icyo gisakuzo si njye wakigusakuje ubwo nakigusakuza ntakizi usanga abandi bakizi ukundi sakwe simbuka abapfu batanu yego abana b'isi ntakibizi sakwe soko mbishya amafaranga kandi byakunaniye nisubiye mpanga ngo ngicyo ariko mana yanjye nabivuze ngo ntayemye yatsindira yarya nese ko ndi kuyakira yafate ko ndi kuyaguha ariko ntabwo wayatwara utayatsindiye giye mu rutoki nsimbuka abapfu batanu ni igisakuzo giye mu rutoki nsimbuka abapfu batanu ni imitumba y'insina baba baratemye aho wavuze ngo nabana b'insina ngo ni ibiki ntago ari byo imitumba kuko wagisubire uko wajyanye wabi ubutaka tuzagaruka ugasanga uratsinze nikazagaruka humura sakwe soma giye mu rutoki abasirikare baramfata subundi ntabwo twari kugihindura ngo bikunde shokoro mereza shokoro komeza sakwe soma zenguruka duhure kandara sira hano mereza nimbara ndi gutsindwa cyane ndivira ko ni sensa turayikoresha mereza bibiri uyagumana nyine nawe yajyane sensa sibiki bagiye sakwe soma Chini waje ibisakuzo narinzi koko shaka ikintu utari bumenyerego gushaka ibintu bikabije rero ndayarya rega nubwo ko yarya bigoye Imana iramfasha bagiye sakwe karakuriza karakuruta waduriwe akanyarira jisho ego mereza nagariko nivubi oya nakanyarira jisho kakano kagasimba ko mujisho naga ushaka kwikoreramo nagari ivubi kujya kumara amafaranga nagari ivubi zana sakwe soma ndayarya imyumbatimishore shabanda byanga icyo ni igisakuzo kiri international ndabyanga ngicyo unsubiza kibiri cyane ndabyanga ibiki se hanga urabyanga ibisakuzo biri kuguhesha amafaranga umaze kurya 6,000 ndayisubiza nayo ngicyo sakwe subiza oya okay nsubiza nanjye noneho nkongore reba nuko ngorana birimo nanjye ndikubwira subiza none ushaka kusubiza amafaranga niba utarakivuga nsubiza amafaranga ukomeze n'ibindi